gisirika nongere ngusuze kandi ngwikaze nizere gukomeje kumererwa neza cyane mu bice bitandukanye by'isi uhererimo kuri kibara ry'inyonza Talk Sports ndagushimiye cyane ko ngiye gufungura ikiganiro ariko gatanga ngaho abantu mwese mwakoze subscribe reka nongere mbisubiremo mbabwire ko mbashimiye cyane mbabwire ko mwakoze igikorwa gikomeye cyane mbabwire ko murano w'imfura kandi mbwire ko murano baha cyane by'ukuri mutazajya ngo narabyirengaje cyangwa se nabifashe nk'ibisanzwe gufata umwanya ukaza ugakora ko kano kugira ngo ugikomeze kwa natwe muri bino bigano bidukora bya buri munsi ntago bya buri wese kuko ntago no so kwikira notion babikoze kuri mu babikoze mu byukuri umve ku mutima wange gushimiye nawe niba utarabikora reka migusaye kugyango bikore noneho dukomeze kwana muri bino bigano byacu dukora bya buri munsi no mu makuru y'imikino dukomeze gutambutsa ngaha kuri channel yacu ya YouTube mukanya gato rero gatambutse atwatugatse ku l'équipe nationale yabongereza hambwe ku munsi wejo gusa ntagare makuru yonyine hari of course tugomba no kuza kwitukinja tukareba ibikomeje kuvuga cyane cyane mu mikino reka byo tuganira muri kano kanya dore l'équipe ya Manchester United yakinaga match ku mugoro wa Carabao Cup bakina l'équipe ya Aston Villa ni umukino waje kuza kurangira l'équipe ya Manchester United ditsinze ibitego bine byose kuri bibiri kabare rero Manchester yaje ivinyuma kuko yari yabanjwe igitego ku minota 48 cya Ollie Watkins hanyuma Fernandez Brito Martial atashyishye direct ku minota 99 ari naho kandi baje kongera kwitsinda itego cya kabiri twa Diego Daro ku minota 31 bibiri kuri kimwe gusa Rashford ku minota 37 Fernandez ku minota 78 ndetse na Scott McTominay ku minota 91 baje kuza kubona ibindi bitego bya tuki bya Manchester United ijya imbere itsinda no mukino bitego bine byose kuri bibiri yaba rero ari umukino wa Carabao Cup mu byukuri wasaga naho wari ufite imbaraga kurenza indi yose byije nyuma yuko muri ikipe ya Manchester United yari yatsinzwe match iheruka ya championnat n'ikipe ya Aston Villa itsinze ibitego bitatu byose kuri kimwe ngo mabyuka no mukino abereye Villa Park ariko rero ku munsi w'ejo Old Trafford rero akipe ya Manchester City ihagazeho itsinda itegwe ne byose kuri bibiri umusore twa Alejandro Garnacho urumva yari muri match kabisa kabiri ari numwe basore bitwaye neza cyane kuko yaratanze imipira ibiri yavuye mu bitego umupira haye Bruno Fernandes n'umupira haye Scott McTominay akaba rero ikipe ya Manchester yamaje mu kibuga ntago yari arimo kuko bari bashyizemo hari Maguire na Victor Nesoindolf bashyiramo Terry Marasia na Diego Daro na Scott McTominay na Fred Mimediane imbere yabo hari Bruno Fernandes wari wagarutse yarongera garuka ataryana karito umuhungu banze kwenda amakarito cyane ariko nuko akunda kubura ntara kuko ngira ngo Manchester Olivier ntabwo yari akinye kubera intuza kubera ikarita n'ubundi so Donny van de Beek yari yabanjemo ndetse na Marcus Rashford abanzamo na Anthony Martial gusa baza kuza gusimburwa Garnacho yinjiye mu kota 32 simbura Martial Anthony Elanga yinjiye amusimbura Donny van de Beek Eriksen yinjiye amusimbura Fred Casemiro yinjiye amusimbura Marcus Rashford ndetse na Martinez yinjiye amusimbura Victor Nesonindolf gusa United baje kuza kwihagara batsinda ibitego bine byose kuri bibiri rero akaba byari bimeze nka byabimeze nka nko kwihimura reka byeje amaze kuza gukoresha so uwitwa Marcus Rashford rero nyuma yo guhamagarwa mu ekipe y'igihugu y'Abongereza yaje kubibazwa nyine imatch irangiye aza kuza kubazwa kuri iyo ngingo avuga ko by'ukuri ngo byabaye mu gitondo nibwo abonye ko byakunze ati iri guperforminga gutya ku rwego rwa United ati utekereza ko by'ukuri uba ugomba kubona umwanya mu ekipe y'igihugu y'Abongereza na magambo ya Marcus Rashford avuga ko by'ukuri ngo yishimiye ko yongeye kugaruka mu squad atari ikintu cyiza cyane atazaba ari kwezi kudasanzwe kuri we atari akaba atumbereye imbere kuza kureba kiza kuza kuvamo rero muri club yabonye muri equipe nationale yabongereza umugabo witwa Marcus Rashford gusa match yo ku munsi w'ejo still hafasha umunyezamu witwa Martin Dubravka urumva Martin Dubravka niwe ari mwiza muri ikipe ya Manchester United ku munsi w'ejo rero akaba David Gea yari yaruhukijwe Manchester kuza kugitwaramo neza cyane kabisa ibintu byose bigenda neza cyane akaba rero yari raundi ya kane bari barimo United rero ikaba yitwayemo neza cyane ijya muri raundi ikurikira aho rwose bagomba gutaho cyane ikipe ya Burnley of course ni muri raundi ya gatatu niwe bagomba gutaho cyane rero akaba ari akazi katari koroshye cyane gato akaba rero n'umutoza witwa Erik Ten Hag yagombaga kugira ikintu atubwira kuri uyu mukino of course ibyo nayo nibyo bari bamaze gukora avuga ko by'ukuri ngo bagiye mu murongo mwiza ariko still ngo haracyari urugendo rurerure rwo gukora mu by'ukuri none witwa nayo imbere batubwira ngo hari ikintu kinini yize kuri performance y'abasore bagize ngo hari ikintu kinini yize kuri performance y'abasore bagize mu by'ukuri kuri match bateye uburyo yari imeze avuga ko by'ukuri ngo imushimishije nkuko match yo ku cyumweru yari yamushimishije you know ngo imushimishije nkuko match ya Sunday yari yamushimishije ubwo match ya Sunday yavugaga ni ze Manchester United ariko ingi bayitsinzwe ariko ngo yishimiye nyine performance abasore bagize rero kuri mukino gusa uyu mukino of course hari cyane kwita ngo ni
nka reaction uwa watanze nyuma yawo nyuma yuko batsinze Manchester itsinze itego nyakuri ibi umutoza kipe ya Manchester yongiye kugikira tubwire cyane cyane kuri Rompete twa Alejandro Garnacho yavuze ngo hari ibintu akwiriye kuzamura ku rwego ariko cyane cyane left side kuko murabyuka ko champion ya gutangira ntago Alejandro Garnacho yakoreshwaga cyane ariko wasanga gatari ngaruka atari performance ye mu kibuga iri kurebwaho ahubwo imyitwarire hanze y'ikibuga nicyo cyari kiri kurebwaho no Garnacho biragaragara ko azaba ari inyenyeri muri Manchester mu gihe cyazaza yinjiye mu kibuga asimbura atanga imipira yavimo ibitego cya gatatu n'icya kane bwo ndavuga umupira haye Fred Brito Bruno Fernandez nuwe haye Scott McTominay ni ibitego ofite byagiyemo cya gatatu ndetse n'icya kane n'Petero yinjiye mu kibuga asimbura ariko araza yitwara neza cyane rero akaba rero umutoza kipe ya Manchester Steel yagombaga kugikina muvugaho bigenewe kuko n'umukino kiri muta cyane kandi utanga icyizere ntabwo nyamakuru yagenda atagize cyane mubazaho so tena gavuze ngo byari byiza kubona yinjiye mu kibuga akerekana performance nkingi ati byagize impact ku mukino ati kuko kuba wabasha gutanga assist ukabasha gukora dribble ukabasha kwirukanka ngo ni ibintu bidasanzwe ariko arongera avuga ngo ariko hari ibindi bintu akwiriye kuzamuraho urwego ati nk'urugero ati imipira ya kabiri n'urugero ati kwihuta cyane ku byo watangura ku mipira ya kabiri ataracyara umwana ufite byinshi byo kwiga ariko ati twishimiye development ye twishimiye iterambere rye ati hari uruhare ari kujya kuri equipe atari kubijyana n'uburyo umuntu amwegera bijyana n'ibiharimo kujya nako kanya atari ko nakomeza gukora cyane ati bizagenda neza cyane ati ribaza ko bizagenda neza cyane ati umwana umuntu ashaka kwiga umunsi kuwundi atari ko none ngagomba kugira ati agomba gukora ibintu bizima nyine agomba kujya mu meza muri sayiriwe uburyo abahonye imibereho ya buri munsi ngagomba kumenya amahitamo ye akamenya uburyo azajya abaho ati kukugoshoza ari ufite anga nyina ashatse kuba bano bana baturuka epfiri ya meza ya Amerika akenshi usanga bakunda kuryoshya cyane hanze y'ikibuga usanga ari abantu baryisigarije amaze kuza gukoresha urumva akaba rero yatubwiye ko mu byukuri ngo cyari ikintu cyiza cyane kubona ukuntu yitwaye ariko ako kantu ko hanze y'ikibuga Garnacho nawe kagakosoye bizaba byiza cyane kurushaho kuko nicyo kintu banamushinja urebye ariko hano mutagize management nziza nibaza ko yendaza mu kimwe w'agatangaza mu gihe kiri imbere akari ko byari meza ariko ku rundi ruhande tombora isi n'aba of course isi n'aba ku buryo muri ronde ikurikira gatatu buryo amakipe azatomborana abafana bakabumiwe kabisa bakabumiwe ko rukuna amakipe agiye atomborana bibaje ngatwa cyane cyane abafana ba Liverpool nibo bagize reaction site bwoba ariko ni gute dutombora Real Madrid muri Champions League muri Carabao dugatombora Man City umva byabacanze nyine bavuze ati ibintu ntago duhirwa bigenda bite kabo rero tugomba kongera kubona Haaland ahangana na Mosala ko byagenda ariko kose ubu nyine bamwe bareba Mosala abandi bareba Haaland kugira ngo ture nyine twiyebe akamacha karyoshye kuko of course batomboranye kandi nta kindi kintu wabona wabihindura akaba rero ari reaction y'abafana bagize nyuma kubona uburyo amakipe yatomboranye muri Carabao Cup rero ku mugoroba aho ikipe ya Man City yaje kongera kwisanga itomboye Liverpool akaba rero ari match agomba gukina muri round ya gatatu reka ariko nza kuza kubyita mu gihe Manchester United nayo babwiye igomba gukina nandi gukina ikipe ya Burnley gusa nyine abafana ikipe ya Liverpool bavuze ati ibindi kuki kuki burya twebwe bibaho urumva ati sinzi icyo twakoze kugira ngo tubone ibingibi niho bwa ngo twacumije kugira ngo tubone ibingibi Real Madrid de Champions League Man City muri Carabao Cup cyangwa muri kunkinisha uwo mufana avuze gutyo ati Real Madrid de Champions League Man City muri Carabao Cup ati aba ba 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 ni atari kabisa ariko byeva pour efter akazi urumva ibi no nibirimo kugira kano kanya bisaba bitayoroheye ariko wange wangiza ugatombara muri buno buryo bisa naho nyine biri challenging cyane bisa no biri challenging gusa nakundi nyine bagomba kubyakira bakareba uko bigomba kuza kugenda akaruko rero bimwe bimeze bimwe na bimwe ikindi ndi kinakwita nk'inkuru yindi yaje kuri ive kuri umukino imyitwarire ya Marcus Rashford kuri match yatumye aba pandit bari bariho yaba Peter Schmeichel ndetse na Diane Dublin bagira reaction batanga cyose bagira ukuntu babibona bavuze ngo Marcus Rashford ashobora kuva muri imiri cyenda mwiza aramutse ativumbuye ngo bigene n'ibitego atsinda cyase na contribution ye kuri umukino kuko Rashford ku mugoroba akaba rero yari yabanje mu kibuga ariko azana kuza gutsinda itego kota 37 cy'abarutazamo kabisa abantu bagabo rero ko ari babiri bakaba batubwiye bati n'umuvandimwe ativumbuye aramutse ativumbuye ngo yawe umukinnyi mwiza ya Orteza mwiza kuri nimero 9 akaba rero ari mu jande equipe ya Manchester United bitwa Peter Schmeichel yabaye munyeza mu kombe cyane mu byukuri abantu barabizi muri equipe ya Manchester United yatanye bango ati ari mu murongo mwiza atakonekeza ko buri wese yamukunda yakunda kubona ari umuntu nyine uri muri position yo kuri nimero 9 ari focus cyane yahangara kugana na Sky Sport kuko niyo yari kwerekana ino mikino yavuze ngo
iyo ari kuri uwo mwanya numero 9 ati ubona ari mu mwanya mwiza umukwiriye ahasha kwa yatsinditse mu buryo bworoshye nyine yarangiza mwiza mu buryo bworoshye ati nekeza ko nabwo ashaka kwa numero 9 ati kandi ubona ko akomeza kubikorera umunsi kundi no kwiga uburyo yagira gute no kwiga uburyo yakora finishing neza cyane aho ngo nine ni Peter Schmeichel by the way ni papa wa Kasper Schmeichel wa mwiza mu wahoze mu equipe ya Leicester City hanyuma Dublin nawe rero yatubwiye ko ngo yishimiye uburyo Manchester United yakinaga muri ko cyane mu barenga twa Marcus Rashford mu magambo yavuze ngo atwese tuzi neza uburyo ari umukinnyi mwiza uburyo ari umukinnyi wihuta ati nka myugariro ati we uri myugariro ntago wakishimira gukina na Marcus Rashford ari uri kukwataka ati buryo abone umuntu ushaka umwanya mwiza wo gushota buryo abone umuntu ushaka kwinjira ati kandi akajya ati muri position nziza ati afite byose wakifuza mu kuri kuri numero 9 ati no kwa yanabaye man of the match ati ni imbaraga nyinshi yakoresheje ati ndetse buri gihe ati iyo yitwaye neza Manchester nayo bihereza insinzi yitwaye neza ati yarafite icyizere cyinshi fitness yari iri hejuru cyane atenekeza ko asa n'umuntu unyoye uri slima umuntu unyoye cyane kurenza ko byari bimeze mbere nyine asa naho ari you know ari simple ntago aremereye cyane kuko kurenza ko yari ameze mbere nicyo kintu yashaka gusobanura ngo avuga ngo ari slima ari kubyumva ati nekeza ko rwose agiye kujya mu gikombe cy'isi ari mu bihe byiza bya nyamwe cyakora nyine nemera ko Rashford yaramaze kugaruka niweza kagiye kwinjira mu gikombe cy'isi yarari mu bihe bya nyabyo kabisa ubwo rero ni Namarex yabageza ku mukino nk'uyu ngo wabaye ku mugoroba wa Manchester United baje kongera kwigaranzura n'ikipe ya Aston Villa akandi kantu twabonye abajya abakwicya imbuga nk'anyabaga cyane cyane Twitter mwabonye ko ari umufana wavuze ko yavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ako ni no mu YouTube by the way ni no mu YouTube ako n'umufana wa Cristiano yaje avuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aje oti kuri match ya Manchester United ariko aje kureba Cristiano aje kureba Cristiano kabisa gusa ngo yababajwe no gusanga Cristiano atakinye ndetse narwaye kubyo no kumureba kuri benshi ategeze mubona ko Cristiano ntago ari ku mugoroba kuko bavuze ko yari afite akazi ko kurwaye kuri atagaragaye mu match ku mugoroba kabe rero akwe still yakoze mu buryo bwa joke no mu YouTuber akomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba rero yaje kuri match aje kureba abashaka kumureba mujye kuri Twitter murebe akoresha ntuza akoresha handle itwa ngo ni I show speed Sue isu rya jambo rya Cristiano akunda gukoresha nyine by the way kanga tega ngamu karebe kano ga screenshot nafashe yavuze ngo ubu ndi kurira cyane ati naje Manchester nje kurira Ronaldo ariko ntago yigeza akina urumva of course namufoto yagiye agaragara of course yagaragaye giye hanze akaba rero Ronaldo ari akane kano kagaragaye kuri match equipe ya Manchester nyine byagiye hanze aramufoto agaragaye yamba yafite umwenda Cristiano wa numero 7 umugongo uri akuri mizina ryiwe nyine of course yafite numero 7 kizina ryiwe no muvana nwe rero waruvuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaruko byagenze kuri match yo kumugoroba mugiye kandi mbere ko nza kuza gukrozinga ino dossier muri kano kanya ntago najya nanone ntagarutse kuri match mu gihugu cya Espagne yabaye ku ikipe ya Real Madrid kumugoroba hanyuma kugira ngo iki kiganiro kibashe kukugeraho neza cyane byagizwe mu ruhare na Bismart Rwanda Bismart Rwanda iduka ryiza cyane bari gufitiye imyambaro myiza cyane abashaka imyambaro yo gukora na sport ama jezi meza cyane agizwe kabisa maya makipe akomeye ku mugani burayi yakomeye yose kabisa ushaka jezi original apana zazo nusanga ba papier n'iki byose za fake za ngo za mafuti ndakubwiza ukuri njye muri Bismart Rwanda Bismart Rwanda sibyo byo nyine gufite kwa ina makota ateye ubwoba y'amasirimu meza cyane makota ava miza Turkiya makota ava mu Butaliyani ya yandujyana mu bukwe yandujyana mu nama nono amashata agizweho amadeban kwa kira kitu mujukuri ndakubwiza ukuri korana na Bismart Rwanda undi bigufashimo bweze byose wakifuza ibaza umuntu kugira amakote umuntu gufata kaguhereza jezi wifuza zeze zose kare ku mafaranga make ya cyane mbabwiza ukuri abanyarwanda kazi mu mpuke kano kanya Bismart Rwanda mbahaye rinye yahantu wakuri mwito nziza zigizwe zo kwambara ku makote amashati ya musirimu n'ukuri kw'Imana umenye ko nicyo gisubizo cyo nyo gihari cyatuma umuntu abasha kwambara akaberwa yaba jezi nziza yabona amakote yo gukodesha yo kugura byose muri Bismart Rwanda bakora hehe bakuranga mu mugi kuri munsi gato ya Centenary House ushobora kwinjira munsi ya Centenary House cyangwa kwinjira ku marembo arebana na ni posta andi bacuruza amatelefoni ubundi gahunda zikazagenda neza cyane muri Bismart Rwanda fata telefoni hamagare 0781463982 cyangwa 0781721282 Bismart Rwanda bakwatse
bari bafite match equipe ya Cadiz abaje kuzakwitsa intego biri kimwe rero ibitego bya Demitao cy'umutwe ndetse na Toni Kroos byaje kuza gufasha equipe ya Carlo Ancelotti kuza kubona amanota 3 bakabongeye kugabanya intera hagati yabo n'equipe FC Barcelona hasubiramo nibura amategeko kuri abiri kuko yari yaraya amanota angahe 4-5 gutyo niko nibaza kuko nyuma gutsinda ejo bundi Osasuna n'equipe FC Barcelona yashyize ishyirimo intera ifatika Madrid rero bakaba bagabanyije ino ntera kabisa amanose rero babimo ba Edermitao bafashe neza cyane akaba ino muri equipe y'igihugu ya Brazil arimo barimo twa Edermitao rero ndetse na Toni Kroos wamaze no gusezera mu equipe y'igihugu y'Ubudage waza bari kureba igikombe cy'isi yicaye tuje ari kumwe na Kawain yategeje kureba ko biza kuza kugenda kabisa aka rero ariko byari bimeze ku mugoro wa nini bikintu tandukanye kabisa aka ruko byagenze kandi imani makuru akomeje kuvuga stili kujya kano kanya mutoza equipe ya Chelsea Grand Potter afite equipe ya Newcastle muri weekend gusanga ubwoba ni bwinshi ritsenga no kuri pressure hejo cyane nyuma yuko muri match nyeze iruka ngo eshatu equipe ya equipe ya Chelsea yasitakaje bakaba rero ari buze kujya gusura equipe ya Newcastle ngari kugwa bwinshi yaragukubita none hora hagona kanyago hey ejo ni ari ni kwa gatatu ni ku cyumweru Manchester Pretoria Chelsea izakina ryari kuwa gatatu kwisa isa muri nigice muzaguye Newcastle anga izica umuntu muzagwe ni ukaso angayiza aba mu muntu kabisa so none mugabe twa Grand Potter rero akaba agiye gukinira yagiye gukina ikipe Newcastle kabisa afite ubwoba bwinshi cyane yuko ashakonya kugarikwa akaba rero ari ku gitutu giteye ubwoba nyuma yuko ikipe ikomeje kugarikwa cyane akaba tugomba gutegereza tukareka ku munsi wa gatatu ese bizagenda bite ebana amazi iminsi twa nabi cyane amakipe amukomagura abakipe amazi iminsi amukoma ubwo tugomba gutegereza tukareka ko biza kuza kugenda ku mugoroba kandi mini mikino yabaye ikipe ya Juventus mu gihugu cy'Ubutaliyani batsinze Verona igitego kimwe ku busa ikipe ya Maximino Allegri ebana igenza mu kabuke buke ugeze ku mwanya wa gatatu muri shampiyona mu gihugu cy'Ubutaliyani hashimirwe cyane witwa Moiskin kuza kubafasha gutsinda igitego mu cyo cya kabiri cyaje kuza kwangiza umukino batsinze igitego kimwe ku busa akabari ko nkuko bimeze rero hanyuma imvune ya Sadio Mane rero imvune ya Sadio Mane mw'abantu mwe abanyaburayi bazi gukora inkuru kabisa uyu muhungu azajya mu kiyisi kwanza ni uyu munsi araza kuza guhamagara umutoza kepe ya Senegal ari buze kuza guhamagara ariko ndi kubona abanyaburayi batangiye kuvuga ngo dutegereje ibitangaza gusa ngo nibitangaza ngo ushaka kuba ngo biri hari yango muri Senegal ngo washaka kongo washaka gukoresha ngo abaganga bagakondo bano ba witch doctors nyine bano baganga ba bano baganga bacu abo twita nyine ngo ni ba mwarimu ngo ashakoza gukoresha ngo abaganga bagakondo ngo kugira ngo Sadio Mane ngazagaragara mu kire gikome cyise ubona agaragara mu kire gikome cyise muzavuga ngo ni gakongo ngo ni gakondo ngo ni ibikindi bike ngo zakoreshejwe kandi byahe byo kajya ahubwo nuko mutashaka nuko mutashaka ko kajya mu gikome cyise ariko rero ariko byari bimeze ari amakuru yarabara batavuga mu cyo gitondo mu kanya gato mu kire kigano gikurikira ndaza tuganire kuri za transfer sano kanyizi kuvuga kujya kano kanya ko zirahari kandi nyinshi nshaka tuza kugeza kuganiraho ntimuze kuza kujya kurira gushimira cyane kuri nyo rero ariko niba utarakwa subscribe nyemerera ukareka no kanya kugira ngo dukutiye dukomeze kwana ibiganiro byacu bya buri munsi akose cyane komeza kugira ibyiza Imana ikurinde